Mana, uyu musozi nasuzuguriweho bazabona ubwiza bwawe Nyagasani, bazabone kugira neza kwawe. Uwiteka, bansuzuguye bose ukomeze ubahe umwuka wo guhumeka, bazapfe barabonye ineza yawe kuri njyewe. Fofo. Fofo. Numiteho Mukiza, we wumva uko nganya, ubwo ugenderera abandi nanjye ntunsige. Yesu Mukiza wanjye, wumva uko nganya, ubwo ugenderera abandi nanjye ntunsige. Nawe undi nakwizigira, ni wowe nshaka, mvura ibikomere byanjye umbabarire. Ako Mana, nsenga nabi, amasengesho yanjye yaba atakugeraho. Ese Mana, nzarira kugeza ryari? Kuva ndi umwana buri ababyeyi, nabayeho njyenyine, nabayeho ntaseka, nabayeho nta byishimo, nabayeho nta muntu unyitaho, nta n'umpumuriza. Nirukira mu nzu yawe Mana, nzi ngo niho ngiye gukura ibyishimo, Mana nzi ngo niho ugiye kuntabarira. Ariko Data, imyaka iranze ibaye myinshi Mana, nta kintu na kimwe kijya gihinduka ku buzima bwanjye. Natereye imisozi, nagiye mu mazi y'ibyumba Mana, Kanyarira narahazamutse, ariko Data uko ngiye niko ngaruka. Ni gute utambona? Ni gute utansubiza? Ni gute wishimiye ko abantu bose barabona ko ndindagira? Mana, ni ukuri ndarambiwe. Mugakwiye kuba nabare kuri uyu musozi nababariye mu buzima bwanjye bwose, nta byishimo, mpora mbabaye, mpora ntaseka, mpora Mana ngenda meze nk'umuntu ugiye kwirukanka, buri wese akambonamo ubusazi, buri wese akambonamo kujunjama. Mana, ni ukuri ndarambiwe, ndarambiwe. Ubyumve Mwami Imana nk'Imana, wari uvugiye ngo uyu muntu ibyo turambiwe turi mu isi, nawe birambirwa uri mu ijuru. Mana, ni ukuri ndabirambiwe, ubyumve ngo byanutse Mana, byanutse. Nta byishimo, nta buzima ntibuhinduka, mpora ahantu hamwe, abantu banyita umuteramwaku, abantu banyita umusazi, abantu banyita uwarindagiye. Mana, ni ukuri ndabirambiwe guhora numva ngo cya kigore cy'igisazi. Mana, reba abo twasengeye rimwe barasubijwe, bafite abagabo b'abakire Mana, bafite abagabo b'abakire, bafite amamodoka, bafite amazu, baranezerewe. Ariko Data, ngenda cyari kuri uyu musozi w'uburushyi, nta gihinduka, nta gihinduka. Nabaye iciro ry'imigani, ruriya rugore rwarasaze, abambonye bose babona narataye umutwe. Mana, ni ukuri ntabara, Mana ndengera, Mana ndengera. Inkovu z'ibipfukamiro byanjye zindya amanywa nijoro. Mana, ibi bintu bizageza he? Bizageza he? Mana, bandusha gusenga Mana, kubizi naribabaje, ndagukurikira, nirinda ibyangwa n'amaso yawe. Ariko data nta kintu bimariye, nta kintu bimariye, nta kintu bimariye. Imisozi naratereye, amavi yarakubatse, buri munsi ndi imbere yawe, igihe cyanjye cyose nakimariye kuri wowe. Ariko papa ndarambiwe, ni kuri Imana ndarambiwe, ubyumve ko ndambiwe rwose. Barabona nta kintu na kimwe bandusha, nta nubwo bagusenga kundusha. Mana ndarambiwe, ndarambiwe, ndarambiwe Mana, ndarambiwe, ndabyanze, ndabyanze Mana. Mana mbwira nsenge cyane basi, nimba amasengesho yanjye atakugeraho cyangwa n'ijwi ryanjye udashaka kumva nk'Imana. Ntago mbizi, ntago mbizi rwose, nabirambiwe Mana, nabirambiwe, nta nubwo nshaka no kongera kuza imbere yawe. Nta kintu na kimwe biri kumfasha, nta na kimwe. Abo nize nkopeza, abo nize amatike, izi saha nibo bameze neza. Nuko ngewe mpora nizenguruka ubuzima butarangira, ubuzima bubi. Mana ndarambiwe, ubyumve ko ndambiwe rwose. Barabona nta kintu na kimwe bandusha, nta nubwo bagusenga kundusha. Bagendana ibitabo ahantu hose gusenga wa Mana, ariko nta kintu, nta kintu. Fafa. Ese wowe urinde? Uri hehe? Ese nta nubwo ubona? Urumva ushaka undeba? Mwiyereke. Please, mwiyereke. Wambonye? None se ko mbona dusurinde? Yego, jye nawe turasa, jye nawe turi umuntu umwe. Fofo, nje kuguha ibyo umaze imyaka myinshi warabuze wirwurira. Fofo, nje kuguhoza amarira warize kuva uri mutoya. Oya, wowe uri marayika mu mwijima. Oya, uragenda ugahimba amasura y'abantu ukihinduranya. Wowe uri dayimoni. Oya, wininya. Jewe ndakumara umubabaro. Nje kuguhoza amarira. Jewe mfite amazu, mfite n'amamodoka ajuguririra, mfite byose ushaka. Undi bukure muri ayo marira wabaye muri umwana utajya useka. None se wabimpa wowe ukungukiraye? Niyo nyungu ufitemo wowe? Inyungu yanjye shyira ibyo bitabo hasi. Ibyo bitabo ubundi uzumpobere. Jugunya hirya. Ubundi ngwino. Fofo. Ngwino. Fofo. Aka kanya wibagiwe iby'Imana yagukoreye Fofo. Wowe uri marayika w'umwijima. Arakubeshya. Wimwumvira, wimwumvira. Izina rya Yesu, katika jina la Yesu. Taka daimoni mikabiri kuzimu. Toa izina rya Yesu, katika jina la Yesu. Toka, toka. Yesu, toka. Izina rya Yesu. Toka daimoni. Toka, toka. Aiwe Mana Yesu, Yesu we, Uwiteka. ijuru, umbabarire data, umbabare kukwinubira Mana. Uwiteka urakoze kunyiyeretse, urakoze kunyumvisha data, ni ukuri mbabarira data, ni ukuri. Icyubahiro ni cyawe Mwami Mana, icyubahiro ni cyawe data kundengeye. Uwiteka nabara mu izina rya Yesu, ukomeze umucishe kure imyuka y'abazimu, imyuka ya Satani mu izina rya Yesu. Ucecekesha aya matwi, aya majwi mu izina rya Yesu. Icyubahiro ni cyawe Mana, urakoze data, urakoze data, urakoze kundengeye mu izina rya Yesu. Amina Mana, amina. Ni ukuri data, ntabwo nzongera kukwinubira no kwitotomba no kurambirwa amasezerano, ntabwo nzongera Mana. Ushimwe kubikoze mu izina rya Yesu. Amina Yesu, amina, amina papa, amina, amina.